ariko umwana w'umuntu ataje gukorerwa ahubwo yaje gukorera abandi no gutangira ubugingo bwe kuba incungu ya benshi. Ngira ngo aha birumvikana neza, uyu Yesu ya niryo somo yagomba guha abigishwa be ko ataje aje gukorerwa ahubwo yaje aje gukorera abandi kugira ngo atange ubugingo bwe kuri incungu ya benshi. Ndagusuhuje cyane kandi nkwifuriza ibihe byiza. Tugeze muri wa mwanya mwiza wo kugira ngo tujye mu ncamake y'icyo twize muri kino cyumweru. Nkuko rero abo twabashije kubana muri kino cyumweru twaba dufite icyisho cyiza cyane. Umugabane wa kabiri w'icyo twatangiye mu cyumweru cyashize gifite umutwe uvuga ngo kwigisha abigishwa. Uyu mwanya rero tugiye kunyura mu ncamake zaranze ibyigisho bigiye bitandukanye muri kino cyumweru. Ngusaba kugira ngo niba utarabonye umwanya wo kubyiga, uyu ni umwanya mwiza wo kubisubiramo cyangwa se wo kubyiga. Niba kandi warabyize ni umwanya wo kongera kubisubiramo. Baravuga ngo aryoha asubiwemo. Reka rero mbere yuko dukomeza dusenge. Mana nziza, Mana ikomeye, turagushimye cyane kuduha uyu mwanya tugiye kureba mu ijambo ryawe. Tugushimiye ko wabanye natwe muri kino cyumweru tukaba tugeze ku musozo wacyo. Tukaba tugize amahirwe yo kongera kureba mu ijambo ryawe. Reka dusabe Mwuka Wera ngo aze abane natwe, amagambo tugiye kwiga abashe kutubera urwego ndetse n'impamvu bizatuma tugera mu bwami bwawe. Turi mu izina ryawe Yesu, amen. Nkuko nari mbabwiye rero, umutwe w'icyigisho twigaga muri kino cyumweru uravuga ngo kwigisha abigishwa, ndetse akaba ari umugabane wa kabiri kuko hari n'umugabane wa mbere wari wabanje mu cyumweru gishize. Reka rero ndatinze twinjire mu ncamake ya kino cyigisho. Turahera ku isomo twagombaga kuzirikana cyangwa se icyo kwibuka nk'uko dukunda kubivuga. Kivuga ariko umwana w'umuntu ataje gukorerwa ahubwo yaje gukorera abandi no gutangira ubugingo bwe kuba incungu ya benshi. Ngira ngo aha birumvikana neza, uyu Yesu ya niryo somo yagomba guha abigishwa be ko ataje aje gukorerwa ahubwo yaje aje gukorera abandi kugira ngo atange ubugingo bwe kuri incungu ya benshi. Ku isabato nimugoroba twari twarebye hamwe intangiriro y'icyigisho tugaragaza ko muri Mariko ya 10 aho Mariko adusangiza amakuru y'uburyo dushobora kubaho imibereho y'ubwami igihe tugitegereje ukwerekanwa kwabwo kuzakwiherezo ry'ibihe. Tugiye kwiga ku kibazo rero cyerekeranye n'ubwo twakwinjira mu bwami bw'Imana. Turarebera hamwe imbogamizi abantu bahura nazo mu mugambi wabo wo kuzinjira mu bwami bw'Imana. Mariko rero yerekana ko abantu bashaka kuzinjira mu bwami bw'Imana bagomba kugira imyitwarire karemano y'umwana muto. Abakire, abakene, bose Imana ibahamagara kwinjira mu bwami bw'Imana, ariko bagasabwa kwicisha bugufi. Ngira ngo nicyo kimenyetso Yesu yatanze ko ari uko buri wese agomba kwicisha bugufi cyangwa se akagira imyitwarire nk'iy'umwana muto. Ujya abana bato babiza cyane kuko ibiri ku mutima nibyo bagaragaza nta buryarya, nk'uko byakunze kugaragara muri bino byigisho, aho abigishwa cyangwa abafarisayo muri kiriya gihe, abayobozi bo mu by'idini, wasangaga barangwa n'uburyarya aho kugira ngo bagaragaze ukuri nk'uko kwari kuri. Ku ngingo yo kwa mbere rero, ku itariki 18 twareberaga hamwe igihe kivuga ngo umugambi w'Imana gushyingiranwa. Abafarisayo babajije Yesu niba abyemeye ko umugabo asenda umugore we, kuko biboneka muri Mariko 10:2. Babikoreye rero kugira ngo bamugerageze. Uyu mutego rero wari uwuhe? Yohana yari yaraciwe umutwe kubera gushinja Herode gutandukana n'umugore we kugira ngo ashake umugore w'umuvandimwe we. Matayo 14:34. Bashaka rero kugonganisha Yesu na Herode. Inyandiko yashyigikiraga ikibazo cy'abafarisayo yemeraga umugabo gutandukana n'umugore we kubera ikintu kidakwiriye. Abayoboke rero
Barabi Hileri bo bari barageza aho bemera ibyo gutandukana ku mpamvu yari yo yose, ariko Yesu yasobanuye ko kuva mu ntangiriro Imana yaremye umugabo n'umugore kugira ngo bagirwe umwe mu murunga udacika ushobora gucibwa n'ubusambanyi gusa. Ayo ni amagambo aboneka muri Mariko igice cya cumi umurongo wa gatandatu kugera cumi na kabiri. Naho ku wa kabiri twa tariki cumi n'icyenda umurongo wa z'ukwa munani bibiri na makumyabiri na kane hari icyigisho kivuga ngo Yesu n'abana. Abigishwa batekereje ko igihe cya Yesu afite byinshi byo gukora ku bwe atakwita ku bana, niko abigishwa babitekerezaga. Ariko Yesu yarakajwe n'iyo myitwarire y'abigishwa be nk'uko tubisoma muri Mariko igice cya cumi na cumi na gatatu ya cumi na kane. Kuri Yesu abana bafite agaciro gakomeye. Yesu yeherezaho abana kandi akadutegeka. Igihe Kristo yabwiraga abigishwa be kutabuza abana bato kumusanga, yanabwiraga abayoboke be bo mu bihe byose, ni nk'aho yatubwiraga ati bazaza nimutabangamira. Amagambo tubasha kubona muri gitabo cya NG White kitwifuza ibyo byose igice cya 36 kuri paji 39 habasha kuduha icyo Yesu yavuze ku bijyanye n'abana. Ni gute umwana yakira impano iyo itanzwe? Abana ntibagira ikibazo cyo kumenya niba bayikwiriye cyangwa niba bagomba kuyishyura. Icyo bakora gusa ni ukurambura amaboko bakayifata bamwenyura cyane. Uko niko tugomba kwakira impano ikomeye y'ubwami bw'Imana. Ku nyungu yo ku wa gatatu ku itariki 28/8/2024 hari icyigisho gifite umutwe uvuga ngo igishoro kiruta ibindi. Umusore w'umutunzi yatewe akanyabugabo n'uburyo Yesu yafasha abana n'uburyo yavuze ibyo kwinjira mu bwami, maze yihutira kureba Yesu amusaba inyigisho zirambuye zo kubona ubugingo buhoraho nk'uko biboneka muri Mariko igice cya 10:17. Yesu yakunze uyu musore utari ufite imbereka mu kwibwira ko yakomezaga amategeko yose, ariko yamushishikarije gukomeza irya mbere muri yose. Ubutunzi bwe yari yarabuhinduye nk'Imana, yagombaga kureka iyo mana agakurikira Yesu amaramaje nk'uko biboneka muri Mariko igice cya 10:21. Icy'ingenzi rero hano ni uko ubwami bw'Imana bugira umwanya wa mbere mu mutima w'umuntu kuruta kuyoboka ubwami ubwo ari bwo bwose ku isi. Mu byo tumenye neza ibyo tugira nyambere, nitugira Imana nyambere izaduha ubugingo buhoraho. Ibyo ntibishobokera abantu ariko ku Mana ko siko biri, kuko byose bishobokera Imana. Ayo ni amagambo aboneka muri Mariko igice cya 10:27. Tugiye ku ngingo yo ku wa kane ku itariki 20/8/2024 yavugaga ko yafite umutwe uvuga ngo mwashobora kunywera ku gikombe nzanyweraho. Yakobo na Yohana bashaka kumenya neza ko bafite imyanya ya hafi y'ubwami n'umwami wabo igihe yajyaga kwima ingoma nk'uko biboneka muri Mariko igice cya 10:35-37. Aha rero biratangaje, Yesu yaramaze kuvuga ko azagambanirwa agacirwaho iteka, agashinyagurirwa, agakubitwa, agacirwa amacandwe, akicwa. Aha rero nk'uko tubona muri Mariko cya 10:34 hano hari ibyo Yesu yavuze kandi yagaragaje ahangaha. Aha Yesu yagaragazaga ibyajyaga kumubaho. Ese ntacyo bene Zebedayo bari basobanukiwe? Kubw'ubwo busabe Yesu yabibukije ikiguzi cyo guhindurira abantu abigishwa bajyaga kubabazwa nk'umwami wabo, nk'uko biboneka muri Mariko igice cya 10:38-39. Yesu mu gihe bo bamusabaga ko bamwicara iruhande, we yabagaragarije ahubwo ko bafite ingorane zikomeye cyane mu buzima bajyaga kubamo, kuko nawe yaramaze kubagaragaza yuko agiye kujya i Yerusalemu kandi ko azagambanirwa, agacirwaho iteka, agashinyagurirwa, ndetse agakubitwa, agacirwa amacandwe, akanicwa. Yabagaragarije ko ibyo ngibyo rero nabo bazabinyuramo. Ubwami bw'Imana ububasha bugomba gukoreshwa mu kuzahura abandi no kubahesha umugisha. Gukorera abandi nibyo gipimo cy'umuyobozi. Mariko igice cya 10:42
kugera 44. Tugeze ku ngingo yo kuwa gatanu ku itariki 22 ku muzuka 8:24 aho hari ikintu kwize kivuga ngo urashaka ko gukorera iki. Barukimayo ararira arataka cyane n'ijwi rirenga maze riganza abashaka kumucecekesha. Wamubwiraga bati humura haguruka araguhamagara. Mariko 9:19 yahagurutse bwangu yasize ibintu byose yari afite umwenda we arawuta yizeye ko Yesu amukiza. Mariko 10:50 kandi Yesu ntiyigera yanga abamusanga amaze gukira yakurikiye Yesu. Mariko 10:52 ariko yabanje kwizera Yesu mbere y'uko akira yamubonyemo Mesiya umwami wa Isirayeli kuko aboneka muri Mariko 10:47. Kugeza icyo gihe Yesu yari yariyamye abantu bose bifuzaga kwatura ko ari Mesiya cyangwa abagaragazaga ko bashaka kumwimika nk'umwami. Ariko siko yabigenje kuri Bartimayo. Guhera ubwo Yesu yemeye gutangazwa ku mugaragaro ko ari Mesiya igihe cye cyari gisohoye. Umurimo we uri hafi kugera ku musozo. Aha rero ku ingingo twabonye yuko Yesu yagiye akora ibitangaza birimo byo guhumura impumyi, ndetse akenshi igitangaza yagiye agikora anagaragaza yuko abantu nabo bakeneye guhumuka mu buryo bw'ibya mwuka, kuko akenshi baba bahumye cyane cyane ko n'abigishwa babonaga nabo umunsi ku munsi ibyo yababwiraga ntabwo babashaga kubyumva ku rwego bagomba kubyumviraho. Aha rero iki gitangaza isegi akora cyagaragaje ko uyu muntu wari urwaye cyangwa se wari uyimumye yari afite ubwo burwayi igihe kirekire, ariko ko yari azi ko Yesu ashobora kumukiza yaratatse cyane, ndetse tubonye ko yatayeho imyenda asanga Yesu kuko yari amufiteho icyizere ko ari umukize. Natwe rero tubasaba gusanga Yesu uko turi kandi yiteguye kudufasha. Ku magambo aheruka ku bindi byo kwira no kuzirikanwa amagambo ngira ngo twongere tugarukeho, Yesu yakundaga abana cyane. Ngira ngo twabibonye uko Yesu yakundaga abana cyane, yemeraga umutima mwiza wabo wa cyana ndetse n'urukundo rwabo nyakuri kandi ukiri umwimerere urukundo rutavangiye. Amagambo yo gushima yasohokaga mu minwa yabo izinenge yari indiri mu matwi ye, kandi yasubizaga intege mu mutima we igihe yabaga yugarijwe n'abantu buzuye uburyarya. Aho umukiza yajyaga hose ubugwaneza bwagaragaraga mu maso ye n'uburyo yarangwaga n'ineza byatumaga abana bamukunda kandi bakamwiringira. Uko tubona muri Dwight wifuza ibihe byose page ya 402. Ngira ngo rero aha niho dusoreje icyigisho. Cyakora hari amagambo make ngira ngo dusangire yanditswe na N.G. White. Noneho nitumara kuyasoma turajya turasoza icyigisho twize muri kimwe cy'umweru. Shimira buri wese wabashije kubana natwe muri bino byigisho, tukabasha kubana mu buryo bugiye butandukanye. Mwese ngo Uwiteka abahe umugisha. Mu gihe dusoza kino cyigisho hari amagambo Yesu yanditse mu gitabo cyitwa Our High Calling, June 19, yanditswe na N.G. White. Ayo magambo aravuga ngo mbega ukuntu Yesu mu murimo w'imibereho ye yahaye agaciro ubuzima bw'umuntu. Ntiyagaragaye mu bantu nk'umwami usaba kurangamirwa, kubahwa, ukorerwa, ahubwo nk'umuntu wifuzaga kurera, gukorera abandi, kuzahura ikiremwamuntu. Yavuze ko ataje gukorerwa ahubwo ngo akorere abandi. Ahantu hose Kristo yabonaga umuntu yamubonaga nk'ukeneye kwitabwaho. Aya ni amagambo akomeye cyane. Mu gihe Yesu yari ku isi, igihe yabonaga abantu ari abana bato, ari abapfakazi, ari imfubyi, ari abakire, ari abakene, yababonaga nk'abagomba kwitabwaho. Andi magambo aboneka mu gitabo cya N.G. White, This Day with God, December 13, havuga ngo abizera Kristo kandi bagenda bicishije bugufi imbere ye
babera amaso kubona icyo bakora kugira ngo bafashe kandi baheshe umugisha abandi kandi bakomeze imitima y'abandi. Bafatanya n'abamarayika bita ku baragwa bagakiza. Yesu abaha ubuntu n'ubwenge no gukiranuka, akabahindura umugisha ku bahura nabo bose. Uko bicisha bugufi cyane mu bitekerezo byabo, niko bakira imigisha myinshi bahabwa n'Imana. Nko kwakira bitabatera kwishyira hejuru, bakoresha neza imigisha yabo kuko bakirira gutanga, bakirira gutanga. Ngira ngo niyo magambo sorejeho kino kigisho, agaragaza neza ko isomo rikomeye Yesu yahaye abigishwa be ni ukwicisha bugufi, ni ugukorera abandi, ni ukumenya icyo abantu duhura nabo bakeneye. Ntitwiremereze ngo duse nk'abantu bakomeye cyane bumva ko hari urwego runaka bariho, ahubwo tukumva yuko dukeneye gufasha buri wese ngo abashe kuba ku rwego rwiza rw'imitekerereze ndetse n'imikorere, maze abantu batubona babashe guhimbaza Imana yo mu ijuru. Reka rero nshimire buri wese wabanye natwe, kandi nshimira abakuri kumeza gukurikirana ibyigisho. Imbaraga y'umwuka w'Imana ikomeze kubana namwe, kandi iby'Imana ikora ibikorewe mu mitima yanyu ndetse n'abanyu, nibyo mbifuriza, nanjye nifuriza mu izina rya Yesu. Reka rero tugire umwanya wo gusenga dusoza. Turagushimye Imana yacu, tugushimye kuduhaye umwanya w'ingenzi wo kongera kumva ibyigisho byawe. Reka dusabe umwuka w'Imana ngo azabane natwe kandi adushoboze, abyo kurushaho gutekereza cyane ibyiza bijyanye no gukorera no kugukorera ndetse no kwita ku bandi. Ubwo rugero wari rutanze kuko wemeye kwitanga ndetse unadupfira ku musaraba, natwe uduhaye amahirwe yo kurushaho kwizera ndetse no kumenya. Uduhaye kwitanga mu byo dukora byose, uduhaye kwicisha bugufi kugira ngo ibyo dukora bibashe byo gutuma izina ryawe rihabwa icyubahiro. Ibyo dusabye mu izina ryawe Yesu, amen. Turabashimiye kumwabanye natwe. Uwiteka akomeze kubaha umugisha, abarebe neza kandi abahe amahoro.